kurwanya ubukene n'ubujiji. Dore nkunda Kizito rero icyo mukundira nuko abishyira mu ndirimbo ngo mu mutima wanjye rwose urashyushye kugeza agashyuhe keza, nkumva ubwonko hari icyo bwungutse. Uriya musore yari umuhanuzi, uwamwishe ntabwo wamuvuga nabi ngo mukabirize. Uwishe Kizito Mihigo rwose yarahemutse cyane. Uwo kandi nta nundi ni Paul Kagame, ni Paul Kagame, ni Paul Kagame. Abanyarwandakazi rero mwitabiriye ikiganiro cy'uyu munsi, nagira ngo mbasuhuze kandi mbabwira ko nishimiye kugaruka kuganira namwe. Ndababona rwose baje kare, batangiye kuganira, ba BBF barahari, mukomere cyane, ndabakunda cyane nanjye. Ba Amini murahari, ba Charlotte, Depite Philibert. Depite Philibert rwose avuga ko mbanje kubeshya, ariko ndamukunda cyane kuko abahari. Ngatangazwa nuko aza kumva ibinyoma kandi ari depite nyine Philibert. Ntacyo ujye wiyizira wumva ibinyoma byanjye ntacyo bitwaye, nge ndagukunda cyane kandi ibitekerezo byawe birakenewe. Niba wavuga ko tubeshya nta kibazo, jya wiyizira wowe gusa nta kindi, kandi ndabona ubuhari witabiriye. Hanyuma hakaza Matata nguri arahari, Ntwari ndakuruzi rwose, Pacha nizeye ko atari Professeur Pacha. Kera hari umuntu witwaga Professeur Pacha wajya gukora maji, niba ari wowe nabwo kandi Pacha ukomere yitwaga Professeur Pacha uwo nguwo. Noneho baravina babonye Mungeri Pacha se, Pacha ndagusoza rwose ubwo uzatubwire niba ari we Professeur Pacha wa kera wajya gukora umuti ukatwereka maji. Bamukankiko w'umutabazi nababonye, barahari ba Buduru, ndabasuhuza na Baziri. Harabo mutanzasubiza ku buryo bw'umwihariko banyandikiye ibibazo bakandika n'ibitekerezo nabonye bifite akamaro bikomeye. Nzagarukaho byanze bikunze. Sara ndagusuhuza, Karekezi Wera ndakubona, Karinu nakubonye, Inyatius azikiratini uri arawe ndamuzi neza zikiratini ndagusuhuza Inyatius rwose. Just Safe nakubonye, Joe komera na Mawombi na Lisa na Karekezi, Abdul nakubonye nukuri, na Christopher BC komera naje ntabwo natenguke. Bin Christianor, Alex John, Jean Pierre Dushimimana nakubonye, na Esperance urahari, Sibodan komera. Burundiano ntiyahabura, Burundiano ariko yaragiye hera. Burundiano ko ntari guherutse bite byawe. Burundiano urucira mukaso urukira mukaso komera ndaga, ariko ari bya bindi Kagame yatubwiye ubushize. Bavandimwe mwese mukomere, nabo ntabashije kuvuga amazina mwihangane, ariko ndabyishimira yo mbabonye hariya muri kuganira. Mwakanze like kuri ibiganiro tuba dutanze kugira ngo n'abanyamahanga barebe ko ibyo tuba tuganira bifite akamaro. Ndagira ngo mbabwire ngo ibi biganiro dukora no ku yandi YouTube channel cyangwa channels yose byatumye ikinyarwanda gihabwa agaciro kijya muri traduction automatique ya Google. Ubu ngubu mu ndimi zose ushobora guhindura ibintu mu kinyarwanda no kubera ibi biganiro tuba dukora. Niyo mpamvu rero nongera kubibutsa ngo rwose haba hano haba n'ahandi mujye mwibuka gukanda like, mwibuke gukanda kuri subscribe niba mutarabikoze, kugira ngo aya machine bigaragare YouTube ko tuba tuyitayeho. Ikindi ndongera mbwira abantu bambajije ibibazo bo mu Rwanda rwose ati ariko burya twiyaboneshe tugakanda kuri subscribe cyangwa sabone ntabwo mu Rwanda babibona bakatugira nabi. Ndababwiza ukuri ntacyo babona, ntacyo bakurikira. Bikore nta ngaruka zihari. Uyaboneshe ukande kuri subscribe, ukande kuri no kuri kakayogera kugira ngo ibiganiro bijye biza uhita ubibona, nta zindi ngaruka. Cyakora bidashaka izina ryawe rigaragara hano nko muri comments, uhindura izina kuri ukora address email ugashyiramo amazina ushaka kugeza ubu ntibabibuza. Noneho ayo mazina akaba ari yajya ujye ukoresha hano, nta kibazo. Ushobora guhindura izina uko ushaka. Hari ujye ukunda kuza witwa Kaguta Yoweri Museveni, ndatekereza ko atari Museveni perezida. Ubwo rero ushobora gukoresha izina ushaka, ukikorera commentaire, ugatanga ibitekerezo hamwe n'abandi, ariko ntimwibuze. Nubu iyi channel cyambwira ko abakurikira ibiganiro ari 30% biyabonesheje, abandi 60% barakurikira gusa ariko ntibakanze kuri subscribe. Ndabikeneye ko mubikora mukakanda rwose kuri subscribe, nkabibona ko mfite abanyamuryango benshi, hanyuma ibiganiro bikajya bitambuka umuntu atiriwe yongera kubikopiya ngo abyoherereza abantu nkuko bamwe bamaze iminsi babinsaba. Umusigaye nandika izina nkandika ngo yansabye ko nzajya mbimwohereza nkabimwohereza, ariko nyamara kaze subscribe akana kanda kuri kakayogera ikiganiro niyo nagiprogram kizahita ejo ahita bibona.
murakoze rero ndabyizeye ko bizakora kandi mukanabihererekanya nyine ibyo biganiro. Uyu mugoroba rero insanganyamatsiko mbaganiriza ni ibintu bibiri turi buganire. Igice cya mbere murabizi hari ingamba eshatu turwanaho. Urugamba rwo kurwanya ibihuha cyane cyane kubyerekeye umuyobozi wacu witwa Paul Kagame witabye Imana. Hanyuma hakaba urugamba rwo kuvuga ngo twubake iki nako dukora iki ubu ngubu muri revolution. Hanyuma hakaza twubake iki u Rwanda rw'ejo ruzaba rusa rute, twarugiramo uruhare mu kurushushanya ubu ngubu dufatanyije dute. Ubu rero uyu munsi ku biserekeye igice cya mbere nyine ndaza kubabwira impuha ziri kuvugwa kubyerekeye Perezida Paul Kagame. Icya kabiri muri dukora iki akarengane cyangwa twavuga ko abantu bagomba kubura amaso bakavugisha ukuri ku karengane bahura nako. Ni igihe cyabyo cyo kubikora ndavugiza ukuri. Hari akarengane kenshi cyane. None ndaza kubabwira akarengane n'ubundi k'abantu bitwa abanyamuryango ba Trafipro. Trafipro ndabigutsa muri make amavuna amavuko ya Trafipro nuko Kagame yaje kuyibohoza ikabiye neza imitungo agatwara n'uwabigizemo uruhare ndaza kumubabwira mubare abayobozi ba Trafipro. Icyo ni ikintu gikomeye. Abanyamuryango ba Trafipro rero uyu mugoroba ndabatumiye rwose muri iki kiganiro batega amatwi bumve wenda baranabizi kundusha. Ibyo ari byo byose abanyamuryango ba Trafipro ntibazarengana gutyo gusa. Imitungo yabo bagomba kuyishaka bakongera bakayisubirana. Nta mpamvu yuko Kagame yabarya ibyabo ngo birangire gutyo gusa. Ndagira ngo muranyu. Hanyuma ku gice cya kabiri cy'iki kiganiro ndaza kubera ikiganiro gikaze cyahise ubushize cy'amavuna amavuko ya nyakwigendera Paul Kagame. Hari abambajije ibibazo nka bibiri cyangwa bitatu ngira ngo nze gusubiza byumvikane bikureho ibitarumvikanye neza cyangwa se udukosa twagaragaye mu kiganiro. Hanyuma twikosore dutere intambwe tujya mbere, tumenye amakuru y'ukuri duhamya, tumenye amakuru atuzuye cyangwa se agoretseho gakeya. Ibyo bijye biva mu nzira, nicyo kiza cya deba, abantu bajya impaka bakungurana ibitekerezo maze bigoramye bikagororoka tukarushaho kujya imbere tuyobowe n'ukuri. Ngaho rero munyemerero ntangire ku gice cya mbere, igice cyitwa uko Paul Kagame yasahuye imitungo ya Trafipro akayigiriye ayitiya se. Byagenze bite, bimeze bite? Trafipro nagira ngo mbabwire ko ni ikintu cyarebaga abantu benshi cyane kugera muri buri serire. Reka ntangire mbabwira amavuna amavuko ya Trafipro. Trafipro se ubundi byavugaga iki? Travail, fidélité, progrès. Trafipro iyi kaba ari koperative yatangiwe mu 1957 itangiwe n'umupadiri witwa Pini, niko bamwitaga Pini ariko ari Pian, niba ari Pian niba ari Pian sinzi neza uko babiprononsaga icyo gihe, ariko mu Kinyarwanda bamwitaga Pini. Muri 1957 itangirira mu by'Imana, yatangiye yitwa gusa koperative. Ubwo murumva ni muri bya bihe bishyushye by'u Rwanda aho amasosiyasiyo mbese impinduka ya politiki yari igiye kuza. Tugiye kuva mu ngoma ya cyami ngo twinjire muri repubulika, imitwe yari ishyushye, abantu bashaka impinduka. Nta nubwo ari mu Rwanda gusa byari biri, ibihugu byari biri mu kurwanira independence. Noneho havukamo ikintu cy'uko abantu bataharanira politike gusa mu bihugu bikennye nk'iwacu, bagomba no kureba ekonomi, imitungo. Aho rero nyine abapadiri basanzwe cyane cyane abo bamisiyoneri bari bazi ubukene bw'abaturage. Niho umupadiri yagize igitekerezo ati nyamara murarwanira impinduka za politiki ariko hakenewe nuko mutera imbere mu byerekeye ekonomi, mu byerekeye ubutunzi, nimushinge koperative yabafasha. Mu by'ukuri cyari igitekerezo cya Musenyeri Perodin. Perodin yari umuntu w'umuhanga cyane, nubwo inkotanyi zimusebya ariko ni umuntu wagiriye akamaro u Rwanda, cyane cyane ariko warebaga abakene. Niyo mpamvu yanditse yabarwa yitwa Super Omnia Caritas. Inkotanyi zahinduye ibarwa ya kabutindi itangiza genocide kubera ko yaravuze gusa ko hari abakene baryamirwa, ko abantu bagombye kureshya. Super Omnia Caritas ni ukuvuga ngo hejuru ya byose ni haza urukundo rwa kivandimwe. Caritas ni urukundo rwa kivandimwe. Abantu bareke kumva ko bari hejuru gusa bazakomeza gukandamiza abantu. Iyo barwa nta kibi kirimo. Muzagende muyisome murebe. Iyo yanditse muri Kareme mu gihe cy'igisibo, yari barwa pastorale, avuga Super Omnia Caritas. Ntabwo nibutinde kuri iyo barwa siyo nazinukiye kubaganirizaho. Abayumvise nabi nabari mu myanya y'ubutegetsi bashaka gukomeza gukandamiza abandi, batari kumva umwuka w'impinduka watangiye kuza mu gihugu cyose. Ni nk'uwo turi kumva muri iki gihe ko impinduka igiye kuza mu Rwanda. Abari mu myanya ikomeye cyane bakomeza gukandamiza abandi no kubasahura bashatse bakwikengera neza, wagira ngo n'icyo gihe cyo muri za 57. Niba batumva ibyo birabareba, bazumva amatwi ahiye nk'ay'ihene. Donc muri 57 rero uriya mupadiri witwa Pini atangiza ikintu cyitwa koperative. Abitangiriza iby'Imana
Kabgayi. Noneho ariko kugira ngo kigire ingufu aragenda abyumvisha Kayibanda icyo gihe nawe yaragikora Kabgayi. Noneho amwumvisha ko yagombye parmehutu itaratangira nk'ishyaka, ariko yagombye kwibwira abarwanashyaka ba Muvuma, yitwaga Muvuma Social Muhutu. Icyo gihe yari itaraba ishyaka rya politiki kuko ari yakiri itegeko ry'abakoloni ribuza gutangiza amashyaka ya politiki. Reka mpereho ako kantu, n'ubu ejo bundi tujya gutangiza amashyaka ya politiki, abakuru muri twe baratubwira ngo ngo siko bitangira, ngo nimanze mutangiza association ngo Sambiti Lucratif, ngo noneho bizahinduka ishyaka nyuma, kubera ko bo bafite experience yo muri za 50 kangahe niko byatangiye. Bakayibanda batangije amasosiyasiyo atitwa ya politiki. Noneho ariko abubu ntibakibuka impamvu icyo gihe utatangizaga ishyaka ako kanya, ni watangizaga ishyaka kuko ari itegeko ry'ababirigi ribuza aba indigene gutangiza amashyaka ya politiki. Noneho bagatangiza za association kugira ngo babashe kuganira n'abantu. Noneho nyuma itegeko rimaze kuvaho, rimaze guhinduka, nibwo ibyara amasosiyasiyo nk'iriya Muvuma Social Muhutu byaje guhinduka amashyaka rero. Icyo gihe rero uriya mupadiri yabyumvishe Kayibanda kugira ngo nyine iyo koperative atangije yibonere abafana, abafana kuri koperative nya koperative ibone abanyamuryango, aba hold shares cyangwa shares holders nari bicutse mu cyongereza, ntabwo ari ururimi rwanjye ariko ntacyo bitwaye. Shares holders cyangwa shareholders, ikintu nk'icyo gihe. Icyo gihe rero yashakaga babita mu Kinyarwanda shareholders, abanyamuryango, ariko si abanyamuryango gusa, ni abagiramo imigabane, abagira imigabane muri iyo koperative yari itangiye. Kayibanda abyemera vuba, abyemeye vuba rero abantu be nyine abo baparmehutu bose cyangwa se abaje kwitwa baparmehutu babijyamo ku bwinshi koko, kuko bumvaga ari ikintu cyagira akamaro. Ndaza kwagura icyo cyari kigamije. Hanyuma ibyo ari byo byose Padiri Pin na Perode babona ko umwami aramutse atabigiyemo nabwo byaza gutera ikibazo, kuko umwami aramutse atemeye iyo koperative yari economique, yari izanye ibintu bya ekonomi, bishobora kubangamirwa n'abaturage ntibabigemo bakabitinya, nubwo Bakayibanda bo bari babyemeye. Noneho Rudahigwa baramugoragoza arabanza arabyangira, bigeze aho aremera ndetse yemera gutanga n'imigabane umunani muri iyo koperative yari itangiye. Umugabane icyo gihe cyangwa se part sociale yari amafaranga y'amanyarwanda 100, ntabwo ari make, yari menshi icyo gihe. 57 yari inoti y'ijana, yari amafaranga 100. Nuko umwami Rudahigwa yemera gutanga imigabane 8, atangira ari majoritaire. Mu by'ukuri yatanze 800 aba shareholder majoritaire, kuko niwe watanze menshi icyo gihe, niko bizwi. Ariko Rudahigwa ntiyagombaga kujya kwishyura we ku giti cye umwami, yohereje secretary we ngo abe ari we ujye kuyatanga ayo mafaranga. Uwo muntu yitwaga Rutagambwa yaragiye, noneho kubera ko ari we wishyuye, abari nawe bandika iyo migabane, ntabwo bayanditse kuri Rudahigwa, bayanditse kuri Rutagambwa. Nyuma yaho ngo mwatangiye kumva uko bizaba ikibazo nyuma, ari nacyo nagendereye kubaganirizaho. Ariko mu by'ukuri yari imigabane ya Rudahigwa wari winjiye nawe muri Trafipro, Travail Fidelité Progrès. Noneho hatanga iyo migabane kugira ngo ashyigikire, kubera ko Kayibanda yarabyemeye na Rudahigwa byemeye. Trafipro yahise itangira, ubundi si ukwihuta, iragenda rwose yinjira mu baturage ibacengeramo. Trafipro kandi nta mpamvu yari gutuma itakirwa neza, kuko yari ifite gahunda nziza. Ubundi kubera ko ari koperative economique ya mbere yitangiye, bari bayihaye objectif iri hejuru cyane, yari yiswe régulateur de l'économie nationale. Niyo yari objectif, niyo yari intego nyamukuru, régulateur de l'économie nationale. Nicyo kintu gikomeye cyari kibayeho icyo gihe cyerekeye ubutunzi bw'igihugu. Régulateur de l'économie nationale ndabyita mu Kinyarwanda. Ibyo ari byo byose niyo izindi koperative zari kuzavuka nyuma, birebana na ekonomi, birebana n'ubutunzi, yari kugireberaho. Yari vraiment yari koperative izagira akamaro mu butunzi bw'igihugu. Régulateur de l'économie nationale niyo bari kujya bareberaho byinshi. Nuko intego rero bari bayihaye ikomeye ni ukugira ngo izane ibiciro byiza, itumize ibicuruzwa byaba bivuye mu mahanga, byaba n'ibyo mu gihugu, ibitangire ibaha abaturage ku giciro kiri hasi, igiciro cyiza. Mbese ababyibuka, nanjye Trafipro nayibonye, kujya kugura muri Trafipro no mu mangazini yegeranye ntibyari kimwe, igiciro cya Trafipro cyabaga kiri hasi buri gihe. Ibyo rero bigashishikaza abaturage cyane abanyamuryango bari baratanze rya jana kugira ngo babe abanyamuryango. Bari bafite n'ubwasisi babaha de bon za bon zo kugira ngo bongere babagabanyirize nanone.
niyo wagura umunyamuryango rwose baguha ibiciro byihariye by'abanyamuryango. Ibyo byatumye iriya Trafipro imenyekana mu gihugu cyose, igira aba shareholders muri buri serire haba hari abantu rwose ba Trafipro bayikomeyeho, cyane cyane ko murabona nka hano mu Burayi, ngira ngo no mu Rwanda byaraje, yuri umukiriya uhoraho wa societe cyangwa se wa mangazini, bagenda baguha amanota noneho bakajya bakugabanyiriza n'ibiciro rimwe na rimwe, cyangwa se bakaguha za kado. Niko icyo gihe muri 57 Trafipro yabyadukanye, ikajya yorohereza abantu bayo, bituma rero abantu bayitabira cyane. Trafipro rero yaje kugira imitungo ikomeye mu gihugu hose. Iyo mitungo ni amazu ya Trafipro yari muri buri prefecture. Muri prefecture ashobora kuba inzu imwe cyangwa nyinshi cyane. Ndabona nk'icyangugu iwacu aho nkomoka, Trafipro yari iri Kamembe, yari iri Mwezi, yari iri mu Kirambo, yari iri Shagasha, yari iri Mushaka mu Gishoma, hariya mu isoko ryo mu Gishoma. Icyangugu Trafipro yari hafite amato mu Kivu, amato akomeye ajyana ibicuruzwa, ajyana za Bizera akazivana ku Gisenyi akazizana za Cyangugu na Kibuye, atwara amakawa, atwara amaji ya Sonafruit. Donc Trafipro yari ifite imitungo ikomeye. Donc mufate ayo mazu muri prefecture zose, ariko amazu yashoboraga kuba menshi nkuko mbabwiye nk'icyangugu, ahandi sinzi neza uko byari bimeze, ariko Trafipro yari iri hose. Trafipro Ikicukiro muri Kigali by'umwihariko yari hafite ibintu, kuko hasaga naho ari hose ari siège yayo, yari hafite entrepôt Trafipro zikomeye cyane, hari hafi y'ahantu bita kuri Zinia, haruguru yo yataba Rwanda, aho hantu abantu bazi Kigali murahazi, complexe nini cyane y'amazu afite agaciro gakomeye. Hari ahantu muribuka ko ariho na Minwari yakodeshaga amadolari menshi. Ayo mafaranga bayahaga nde, yajyaga kwande, icyo ni ikindi kibazo. Bavuga ko hari hafite agaciro, ibintu yari hafite Trafipro byabarirwaga hejuru ya miliyari 10 z'amafaranga y'u Rwanda kuri Trafipro ya Kicukiro honyine, ukurikije ko hameze. Hanyuma Trafipro i Kigali yari ifite n'andi mazu 40 agera kuri 40 cyangwa arengaho gatoya, ari de maisons résidentielles yo guturamo, hariya bugufi ya Kotrako. Kotrako ni uruganda FPR yambaye umuzungu w'umubirigi witwaga Ote. Uwo muzungu yari afite umugore w'umunyarwandakazi, bakoraga ibintu by'ubwubatsi by'amakrostra, cyane ibikoresho byo kubaka ibiraro nibyo bakoraga. FPR yaje rero kumwambura imitungo ye, bamushuka ariko babimuguriye. Noneho FPR irabyigarurira, ibyita NPD Kotrako Nyarutarama. Ibyo ngibyo murabizi, iri hafi ya Paroisse Catholique ya Kicukiro. Ubu ngubu niyo bahaye amasoko yose, nibura mu minsi ishize aho mbiherukira, amasoko yose yo gukora ibiraro, yo gukora imihanda, n'ibyo. Donc navugaga ibyayo mazu 40 ya Trafipro, niho nari nyereyegwa kuri Kotrako. Iyo Kotrako nayo murayizi kwihari. Imwe muri ayo mazu ndetse yigeze guturwamo na musaza wa Nyiramongi, ubwo wenda bahazi murabyibuka. Amazu arenga 40 mu byumve muri Kigali, ubwo turi gusa amazu arenga 40 yo guturamo. Urumva iyo mitungo kwingana. Nanone Trafipro yari ifite magaze idasanzwe ikomeye cyane yitwaga T2000 hari i Kigali. Ryari iduka ry'ikitegererezo. T2000 byavugaga Trafipro 2000, bari mu bintu byita vision 2000. Icyo gihe muri 80 bari bazaga ngo Trafipro izaba imeze ite muri 2000, bari batubona ngo vision 2020. Dore hari abandi bari babitangiye, bari bakoze magaze y'ikitegererezo yo muri 2000, bavuga ngo muri 2000 dore ko Trafipro yagombye kuba imeze. Noneho bahakora magaze nari ifite ibintu byinshi cyane, bigurisha make. Nigeze kwinjiramo rimwe kera, ariko abanyakigali barahazi uko hangana. T2000 yari ifite indi magaze yitwa La Baguette, nayo yari entrepôt y'amazu yakorerwagamo ibintu byinshi birimo za produits agricoles. Harimo entrepôt centrale ya Trafipro, harimo amazu y'abakoreraga ubucuruzi bwo mu mahanga. Byari ibintu byinshi cyane muri La Baguette, naho murahibuka. Ndaza kubavuga by'umwihariko ku umuntu waje gutanga ibyo bintu byose, ndamuvuga mu kanya, witwa Gabriel Habiyaremye. Ubwo wenda hari abamuzi, turaza kubivuganaho. Trafipro kandi yari ifite succursale yitwa Trafipro iruhande rwa Com, hariya murahazi. Uriya Gabriel yaje kuyigurisha n'umuhinde mu ibanga nyuma ya 1994. Noneho ayigurisha $25,000 gusa z'amanyarwanda, kandi agaciro kayo kari karenze kure aho ngaho. Hari na Trafipro Nyamirambo, bugufi yaho Banque Populaire ya Nyamirambo yatangiye.
aho abakuru baravyibuka ko kenshi banki populaire yatangizwaga n'abanyamuryango ba Trafipro bashaka kubonaho bazajya babitsa amafaranga yabo. Ngibyo iby'imitungo ya Trafipro mwabyumvise mu ntara hose cyangwa mu prefecture hose, ariko by'umwihariko i Kigali hari imitungo myinshi imitungo myinshi ya Trafipro. Noneho rero nyuma ya kudeta muri 1973 byagenze gute? Mwumvise ko Trafipro yatangiye muri 1957. Nyuma ya kudeta byagenze gute? Abantu ba Perezida Habyarimana batinye cyane Trafipro kuko ari yiganjemo abaparmehutu, bakabona ari ikintu economique kibaha ingufu, noneho kandi bakabona batayikontorora, bagira ikibazo kuri iyo company, bayigiraho ikibazo, bifuza ukuntu kuyisenya, wenda babona atari ngombwa, nubwo nabyo birekaga. Hari abifuzaga rwose ko hari ababwiraga Perezida Habyarimana ko agomba kuyisenya bwangu kugira ngo abaparmehutu bacike intege, ariko abandi bakabona ko wenda bayigabanyiriza ingufu gusa, ariko igakomeza ikagira akamaro. Niyo mpamvu bahisemo kujya banoma ba directeur general bayo, leta ibyinjiramo, kandi leta nta mugabane n'umwe yari ifite muri Trafipro icyo gihe. Noneho ikajya no mu ba directeur general, kandi ari ishyirahamwe ry'abaturage. Mu by'ukuri ntabwo byari bikurikije amategeko, ariko barabikoze. Niba narumvise neza amakuru bampaye, nuko muzi ko bigeze kunoma uwitwa Nzabandora Andre bitaga Taifa, yayibereye directeur general anomwe na leta ikamubwira tugende bari abantu bakontorore neza, cyangwa se bagabanye imbaraga, bareke rwaserera, bareke abo baparmehutu bacishe make, bamenye ko impenuka yaje gusimburwa ndetse na Uwiringiyimana Juvenal uyu waguye mu Bubiligi, nawe yabaye directeur general wa Trafipro anomwe na leta mu buryo busa no budakurikije amategeko, ariko nuko Trafipro cyari ikintu kinini giteye impungenge ubutegetsi bushya, murabyumva namwe. Nyuma ya 1994 Trafipro yari igihari nyine, yahuye n'ingorane nk'uko izindi kampani zose zahuye n'ingorane. FPR yatinze kumenya ibya Trafipro no kubicengera, irabitinya, ariko aho ibimenyeye ikora tension. Ntabwo yashatse gusenya Trafipro, ntabwo yashatse kuyitenya, ahubwo buke Kagame yaje kumenya ibyayo, noneho ahubwo bigeza naho akere ahubwo ikintu cyitwa Trafipro Company Limited. Aho ngaho umuntu agahita yibaza ikibazo ati kuki Paul Kagame atasenye Trafipro yitwaga y'abaparmehutu, no kubera iki? Igisubizo namwe muhita mucyumva, nuko yashakaga kuyigarurira, yari yayibonye kufite agaciro. None se byagenze gute kugira ngo Paul Kagame yigarurire Trafipro? Mukanya nari mbabwiye izina ry'umugabo witwa Habiyaremye Gabriel. Uwo mugabo yari atuye hariya bitaga Remera Kimironko, hariya hagati hariya. Noneho uwo nguwo muri 1994 yari perezida w'inama y'ubutegetsi ya Trafipro. Nanone bari barashyizweho na leta kugira ngo bacunge neza Trafipro, bayigabanyiriza ingufu cyangwa se bayikontorore nibura itagira abantu ingufu kandi wenda batari ngombwa. Noneho nyuma ya 1994 mu gihe cyo kubyutsa ibigo, uriya mugabo witwa Gabriel, niba nyumva azanyumuze, Gabriel Habiyaremye, yafashe gahunda ahubwo yo gusenya Trafipro, yo kuyisenya. Nuko agira inama abayobozi b'ibigo birya byo mu ntara cyangwa se mu maprefecture ngo nibagurisha imitungo ya Trafipro. Aho amafaranga bayashyize muzahabaze Gabriel. Noneho we nyine nk'umuntu wari ushinzwe Kigali, nawe nyine nk'uko yabwiye abo mu ntara bose, abo muri maprefecture ngo bagurisha ibyaho, nawe yigarurira iby'i Kigali byose, kandi iyo mitungo yose mwumvise uko yanganaga, nibwo nawe yayigaruriye. Rero iyo mitungo rwose uriya mugabo arayigarurira burundu, yigarura Trafipro Kigali Ville, no kuvuga la Baguette, yigarura Tedomi, yigarura Sikirisare Trafipro yo muri quartier commercial, yigarura Trafipro Nyamirambo, yigarura Trafipro Kicukiro, yigarura Trafipro ya Kabuga, ngira ngo na Nyamata. Ubundi abikora uko abyumva, ubwo nyine byari ibye, arabyigarurira, abaturage bo bahera mu gihirahiro. Nta nama y'ubuyobozi yigeze iba, nta assemblée générale yigeze iba, we yabikoze uko byumva. Yashutse abo mu ntara ngo babikore uko babyumva, kugira ngo nababone uko yigarurira bira byose bya Kigali uko abyumva. Aragenda ibyo akodesha arabikodesha, ibyo yigarurira arabyigarurira, ibyo agurisha. Mu kanya nababwiye inzu yagurishije, Trafipro yagurishije $50,000, aho yakize amafaranga bazahamubaze. Nyuma ariko aza gusanga ibyo bintu ari byinshi, nabirya byo wenyine, adahayeho FPR bizamugonga. Niho yigiriye inama rero, asanga ko yarariye byinshi. Uriya mugabo rwose, uriya mugabo mumumenye, Gabriel uwo ngo Habiyaremye, Trafipro ntabwo yariye, ntabwo ari umutungo we bwite, yari umutungo w'abanyamuryango bakwiriye mu gihugu hose. Ntabwo byari umutungo we bwite, ariko yarabiriye.
none abonye bizamukoraho yigira inama yuko yareba uzamurengera bakabisangira. Nuko rero yafashe gahunda yo kujya kubwira Perezida Paul Kagame inkuru nziza. Aragenda ajya kuri perezidansi inshuro nyinshi bamusuzugura akababwira ati nyamara afite ikintu gikomeye cyashishikaza his excellence. Baramureba baramusuzugura, akajyayo kenshi kuri perezidansi pe, akagenda agaturamayo akicara akamusuzugura, agataha bwacya akagaruka afite agasakoshi ke karimo impapuro, mfite ikintu hano, mfite ikidosiye cyakwenteresa cyagira akamaro his excellence. Bigeze aho bakajya babibwira Kagame akamusuzugura ati mureke uwo muginga atahe ntabyo aza gukora hano kuntesha igihe. Arakomeza hagiye igihe kirekire, Kagame aza kuvuga ngo muri kireke kize twumva ibyacyo. Noneho aragenda aravuga ati ngufitiye ibanga rikomeye. Ati si ibanga niri, atari kuzi ko hano hari ibintu by'imitungo byitwa Trafipro, kandi iyo Trafipro akaba ari yaso. Imitungo imeze ite? Amubwira birabizo byose amaze kuvugana biriya byose bya za Kigali cyane cyane. Ati ni bya data se gute, ni bya data gute? Impapuro rero yarazifite kuko niwe wari perezida w'inama y'ubutegetsi. Impapuro yarazifite z'aba shareholders, anamwereka ko Rutagambwa wa undi wiyandikishijeho nyine ya migabane y'umwami ari we majoritaire, ari we ufite imigabane myinshi. Kagame ati nuko shati harya ongera usobanurire neza. Nuko arabimusobanurira, impapuro arazimuha, ahasigaye nyine Kagame ibintu abirambikaho ijanja. Nibwo rero yaremye cya kindi twise Trafipro Company Limited. Ibintu byose Kagame abikubitaho ijanja, yamazu yose twavuze hari haruguru ya za Kigali arayigarurira, ubundi aratangira agaruza n'ibyo batwaye. Nagira ngo ndahagarira hano kuri iyi dosiye. Kuko Perezida Paul Kagame yumvise ko bya Trafipro ari ibyasi, yigeze no kubivuga ku mugaragaro muri discours. Avuga ko Trafipro ngo yashinzwe na se, niko yavuze ko yashinzwe na se. Yarabivuze muri discours, ni ryari yabivuze, muyirebye mwese nibagiye kuyireba ntaraza. Yarabyivugiye ku mugaragaro ko Trafipro nuriya mugabo rero bimucengejemo witwa Gabriel, bavuga ko Trafipro yashinzwe na Rutagambwa, ko ari umutungo we mu yandi magambo. Kagame rero baba baramweguriye amamiliyoni menshi cyane, amamiliyoni y'amadolari menshi, abyita ibye, arabyigarurira. Ubu nyine ira kampani niye uyu Habira yaremye Gabriel, sinze aho ageze. N'abanyumva azanyomoze cyangwa se aze tubigeho impaka adusobanurira aho yashyize Trafipro. Icyo abantu bagomba kumva ni kimwe, koperative y'abenegihugu nk'abariye kugira mu maserire baratanzemo imigabane yabo, bategereje ko babona nabo icyavuyemo. Abantu babiri bakaza bakigarura imitungo yabo bakayitwara. Abanyarwanda bakwiye kuhumuka. Ariko revolution tuvuga ntabwo ari revolution y'amagambo. Revolution ya Kizito Mihigo ni uguharanira uburenganzira bwabo. Imitungo yabo umuntu arayinyereza neza niyo yaba yitwa perezida wa repubulika akabyita ibye wenyine. Kubera iki? Niba ari umunyamuryango, kubera ko se ari umunyamuryango kuri ya migabane y'umwami Rudahigwa, okay, nabivuge. Ariko umunyamuryango mu bandi ntabwo yagira gutya ngo azana inzara yakuye mu buhungiro, azi ibintu byose abyigarurire, yambura abanyamuryango bose basigariraho baheze mu gishyirahiro. Hari abanyamuryango bakomeye, si ukuvuga ko buri wese yari yatanze ijana gusa, hageze aho abantu bakajya bashyiramo n'amafaranga menshi bategereje. None Kagame na Gabriel barabyigaruriye bonyine. Nako ni Kagame wenyine wabyigaruriye. Uwo mugabo niba cyaho sinzi icyo Kagame yamuhaye. No, Kagame yarabyigaruriye ngo ni ibyase, ngo ni ibye wenyine. Niko se iyi revolution se murumva ari amagambo? Iyi revolution ntabwo ari amagambo. Abantu bafite amasosiyasiyo yabo, bafite amakampani yabo yarariho muri 1994, leta ikayatwara cyangwa se Kagame akayabambura. Bakwiye guhaguruka ariko bakabaza ibyabo. Bakwiye guhaguruka bagafungura amaso bakavuga ko barenganye, imitungo yabo ikazagaruka. Nagira ngo mbwire abayoboke ba Trafipro, bavuga ko biganjemo abaparimehuta, ariko ntabwo ari ibyo gusa, n'abandi baje kwinjiramo. Urumva ko na Rutagambwa yararimo n'umwami yararimo, ntabwo ari wagiyemo wenyine. Mwubura amaso muharanira ibyanyu, ariko mubaze ibyanyu. Uriya mugabo witwa Gabriel wari perezida w'inama nkuru y'ubuyobozi, mumubaze aho yakize iyo mitungo. Noneho na Kagame ubwiwe asobanure. Ntawe uhari. Ariko mubona umuntu agura indege nyese mukagira ngo ntawe yazikuye, akavuga ko ari ize. Zira ndege zo muzinshinge nzazibagarurira, nzigiye tuzazigarurira, zizagaruka mu Rwanda. Niba hari n'ibyo yibye muri Trafipro muzabigurishe, mukuremo bazazigurisha, bakuremo imigabane ya Trafipro igarurirwa abaturage. Abantu barasahura ibintu by'abantu gutyo gusa babitwara ibintu abantu baruhiye bakiyuha kuya babyigarurire. Kagame yibye byinshi cyane, ni nk'igitonyanga mu nyanja. Ariko mwumva ahantu bigera. Kampani yari mu gihugu hose, ibintu arabyigaruriye ngo ni ibyasi. Ibise mwebwe murumva bimeze gute?
reka aha rero nibyo byawe nyine kizitaririmba by'umujinya mwiza. Umujinya mwiza si umurandura nzuza, ariko abantu bagomba guhaguruka bakagira icyo bakora. Abantu bagomba umujinya nawo kuturuka, umujinya mwiza ariko atari umujinya w'umurandura nzuzi. Reka twumve Kizito. Umujinya mwiza n'utuma twigira ukatwubakira ubwigenge, kandi n'ubundi umugabo arigira yakwibura agapfa, umugabo arira yakwibura agapfa. Rwanda nziza warakomeretse, ariko icyo gikomere cyawe kizavurwa n'abawe, humura tuzakurinda icyaguhutaza, tukurinde gushinyagurirwa, tuzemera turare Rwanda, tukurinde gutonekara. Umujinya mwiza, umujinya mwiza, umujinya mwiza Abanyarwanda, si uw'umurandura nzuzi, ahubwo n'udutera gufata ibyemezo biturinda, bidukomeza, biturinda guhungabana mu gihe twugarijwe, tugahangana n'ibibazo, tukisangamo ibisubizo. Tugahangana n'ibibazo tukisangamo ibisubizo. Mvuze muri make mwabyumvise, Kayibanda yaje muri uwo mushinga kugira ngo ashishikaze abayoboke be baje muri iriya kampani yabafasha mu byerekeye ubutunzi, ekonomi. Umwami Rudahigwa ashyigikira iyo kampani kugira ngo ifashe abaturage. Byari byatangijwe nyine na Padiri Pini nk'uko twabivuze, traffic itera imbere, none irangiriye mu mufuka wa Paul Kagame. Paul Kagame ntabatera ikibazo, igihe ibintu byose bizaba bimaze gusobanuka, imitungo yibye naho iri, ibihugu bihita bitanga raporo bikayitanga kuri leta nshya, imitungo myinshi izagaruka mu gihugu, abo yibye wenda abo bishoboka basubizwe ibiri ibyabo. Ibyo byo ntawe byagombye gutera impungenge. Ayo madege ntaho bazayajyana. Mboneho akanya ko guhagarara kuri cya gice cy'impuha. Indege za Paul Kagame siwe pilote wazo, harabavuga ngo hagurutse hano ngo igiye hariya, ngo ivuye noneho muri Amerika ngo igiye hariya, ngo bora ni Paul Kagame uyitwaye. Iby'imodoka nabyo twarabivuze, ngo imodoka za presidence ko zigenda ngo bora nta kiriho. Reka da, Paul Kagame yarapfuye, ari fariki dunia, akufi kara, niko bambwiye noneho niko bambwiye noneho ngo muringara ngo biravuga ngo akufi kara, ngo yapfuye kera cyane. Ako noneho ntago nakibagiwe. Kagame akufi kara, ngo yapfuye kera, byararangiye. Ibyo rero abantu birirwa batubwira impuha, ngo yagiye kwivuriza hariya, ngo yagiye he, ngo yarari ngo mu nama ngo online kuri Goma. Ibyo turabimenyereye, ni inkuru zishaje, nta nubwo tukirirwa twanariza ibyo bintu. Abafite igihe bajye babireba aho babirebeho, muzajya mubona amakosa menshi cyane. Paul Kagame akufikara, yarazambye, byararangiye, yarahwereye. Nibyo ibindi nitumubona imbere y'abaturage yazutse tuzabyemeza rwose. Nzaba uwa mbere wo guhagarara mvuge nti noneho ndemeza izuka, dore nanjye Thomas na byahindutse, Kagame yarazutse mu bapfuye, dore nguyu. Nagira ngo mbwira abantu bose bahagaritse imitima muri iyi minsi, murahangayikishwa no gusa, Kagame byararangiye. Nimumubona imbere y'abaturage hahagaze, ibyo biroroshye cyane, niyo nshingano ye, muzavuge muti Kagame arahari. Nayo ibintu byo gukinisha filime za video no kutwereka amafoto nka album, ibyo turabimenyereye. Filime ariko nimujya mureba filime cyane mukabona abantu bicanye bamaranye ari imikino, nta muntu wapfuye, ukabona abantu bava amaraso kandi ntayo. Ibyo bya filime turabimenyereye uko bikorwa. Ibyo badukorera hariya kwa Kagame ni filime batwereka za Kagame, hakabonekaho n'abakwiza impuha ngo arwo rihana rihariya. Nababwiye ko dufite amakuru atari nk'umukungugu. Ayo makuru twaba atari ayo twitekerereje, atari ayo twaruse, atari ibitekerezo byacu gusa, atari ukwemera ngo ndemera ngo ngiye gusinemera ko yapfuye. Uremera sindi akwiye kwemera ko yapfuye cyangwa utabyemera. Kagame yarapfuye, ayo n'amakuru nguhaye. Ntabwo uzongera kumubona mu buyobozi bw'igihugu, byararangiye. Ubu ngubu turi kwivugira amateka, reka dukomeze kwivugira amateka. Yahubwo ni igihe cyo kuvuga amateka.
mwabonye ko uyu muntu yapfuye barongera bakavuga amavu n'amavuko yiwe twarabitangiye ibyo turi kubabwira ngo twivugira amavu n'amavuko ya Paul Kagame ari fariki dunia ari aga dunia nabyo baravuga mu Giswahili il est mort il est décédé wa mucuranzi yaravuze ngo cadavere Kagame cadavere nuko yavuga ngo Urufaransa ruzamuteranya n'abantu ngo ni cadavere ngo ni cadavre yashaka ko ari cadavre ngo ni cadavere nuko Kagame byararangiye ntago ari kumubyiniraho uretse kumukina ku mubyimba ikibazo gihari no ku mukuru w'igihugu cyacu yitaba Imana bakanga kubitubwira bagatuma tuvuga menshi atari na ngombwa Paul Kagame akufikara barapfuye ari mwarira niko bambwiye babandi bo muri ari mwarira cyangwa na mwarira babandi bo muri Malawi mu kizuru harya ngo bakita ngo mu kizuru harya babandi bambwiye mu kizuru yambwiye ngo ko bavuga ngo kiwa ndashaka kuzabujya two tumenye mu ndimi nka 20 tubivuge no mu kilatine ahubwo no mu kigereki no mu giheburayo abazi kilatine n'ikigereki no mu giheburayo muzantaraduriza ngo Kagame yarapfuye byararangiye mubishirire mu kilatine mu giheburayo no mu kigereki isi yose bimenye n'ibitarana bimenye nuko ariko muri uko kuvuga makuru rero n'amateka ya Paul Kagame dore rero ikibazo dufite ubwo ngeze kuri cya gice cya kabiri nyuma y'ikiganiro 61 twatanze tuvuga amavu n'amavuko ya Kagame uko yabayeho na gace ka mbere gusa hari abampamagaye abandi baranyandikira bati mu bintu bavuze hari ibintu bidasobanutse hari n'ibintu bitari byo nabusa rwose okay ntega amatwi reka mbabwire ikibazo kimwe kuva muri 1994 dufite ikibazo gikomeye n'amateka y'u Rwanda n'ay'abantu ku giti cyabo twabonye abayobozi banga amateka sinzi impamvu banga amateka kizitati mwirinde gutoba amateka twanze gutoberwa amateka noneho abandi bo aho kuyatoba ahubwo bayakuyeho burundu bayakuye munsobanira ukuntu umuntu ashobora kwiyamamaza ka perezida wa Repubulika inshuro zingahe akayobora imyaka irenga 20 nta muntu uzi amateka ye nta CV agira CV bivuga kuri umuvite uyu muntu yavutse ryari yavukiye he yabaye he yakoze iki mu itegeko nshinga ryacu hari ibisabwa umukandida perezida wa Repubulika ibyo bamusaba kuba yujuje muzi ko harimo ikibazo tukirwanyana n'ubu cy'ubwene gihugu ko agomba kuba afite ubwene gihugu bw'inkomoko atagomba kuba afite nationality ya kabiri nubwo ibyo ari amafuti dukurikije amateka y'u Rwanda tuzabikuramo bigomba no kuvamo nta nicyo bimaze hariya muri rya ngingo ngo adafite ubwene gihugu bwa kabiri agomba kuba afite ubwene gihugu bw'u Rwanda gusa agomba kuba ari ndakemwa mu mico no mu myifatire no mu mibanire ye n'abandi none se umuntu bataza amateka ye ibyo byose babibwirwa n'iki amakuru bayabwirwa n'iki dore nka perezida Paul Kagame yabaye muri Uganda yagendeye kuri passport y'u Uganda yabaye mu ngabo yabaye mu ofisiye mu ngabo z'igihugu cy'u Buganda uwo muntu yari umugande mwaba mumbwira decret yamwambuye ubwene gihugu bwa Uganda ku buryo yaba adafite nationality ebyiri iyo decret haraho muyizi perezida Paul Kagame mwamuzi decret yamukuye mu ngabo z'igihugu za Uganda ku buryo twamenya ko ari umuntu w'umunyarwanda uri mu ngabo w'umunyarwanda gusa utakibarizwa mu ngabo za Uganda sizi niba atagikinahembwa ahubwo mu ngabo za Uganda ayo makuru tuzayabwirwa nande tuzabwirwa n'iki bari abantu ubuyobozi aho babaye nta umuntu utakivuga aho yavukiye umuntu atavuga uko yavutse uko yabayeho amashuri yayize kuva ryari kugera ryari yize iki mu by'ukuri nabitubwire tubisobanukirwe yize hehe ibyo byose byavuyeho kugira ngo badakomeretsa nyakubahwa kugira ngo ube umuyobozi w'umurenge ugomba kuba ufite lisansi yo muri university warize imyaka ni 3 muri university kugira ngo ube perezida wa Repubulika nta n'ikindi bisaba ushatse waba utazi no gusoma no kwandika niko byanditse mu itegeko ibyo byo nta nicyo bitwaye umunyapolitiki rwose uwitwa Jacob Zuma nta mashuri y'igitangaza yari yarize yabaye perezida wa Afurika y'Epfo ariko bisobanuke nta kibazo perezida avuga ati nge narigishije nkuko Jacob Zuma yajyaga bivuga sinagiye mu mashuri asanzwe ariko narigishije n'ubwo mu Rwanda nibivugwe nta mashuri y'igitangaza nize ariko nageze muri senior 4 nibyo nize gusa nyuma njya mu gisirikari hari ibindi nzi gukora mfite umutima mwiza mfite ubushobozi dore ndabayoboye byumvika ariko ntibadufatira ingegera tutazi uko byagenze umuntu umwicanye w'umubandi kabuhariwe ngo abari we bamamaza ngo nindakemwe mu mico no mu myifatire narangiza yirukana abandi bose ngo bafite ngo nationality ngo ebyiri badiana aho bagiyeho ka nationality ko bibiri bari bafite bakikureho na undi aracyari n'umugande aracyari umunyarwanda n'umugande kandi we ntigeze abikuza aka karengane kazarangira ryari ejo bundi rero tuvuga amakuru natangiye nitwararika amakuru y'abari abategetsi bacu cyane cyane ya perezida Paul Kagame ntayo tuzi nta uyazi nta n'uyavuga nta n'uyatubwira twagombye kujya kwishakira rero gushakisha tujya mu bintu bita tradition orale no kuvuga babandi bagenda bavuga amakuru uko bayumvise kuko ntawo byanditse nta muzaza umuntu aba mukuru y'igihugu imyaka 20 nta gatabo
kavuga uwo muntu ko yabayeho koko nk'uko abyara. Iyo bitabayeho rero si uko haba harabuze ubushobozi, ni uko afite ibyo ashaka guhisha. Murabyumva neza? Ni uko aba afite ibyo ashaka guhisha. Ibyo rero icyo bishatse kuvuga ni iki? Twagiye kwibariza ababazi nyine, ni ugutangira. Uwo ni umurimo w'abanyamateka, si n'uw'abanyapolitiki. Ariko ntibabemera gukora amateka. Nagira ngo mbabwire ko amateka abujijwe no kwigishwa kuva muri 1994. Nta mateka yigishwa mu Rwanda, bayakuyeho. Igihugu kitagira amateka, abantu batazi iyo bava bazamenya iyo bajya bate. Ntabwo amateka, nabaye mu ishuri, nabaye projet des études, amateka twa tubujijwe kuyigisha. Nabo mwanyumva icyo gihugu kitikigisha amateka, bakwigisha abana amateka. Ubwo rero twebwe twanyine ntabwo twagumiraho, twagiye kwibariza abo bantu. Nababwiye aho twagiye mu Bugande ibwami kubaza abasaza bibuka uko ba Paul Kagame bagize, basamwe nuko babayeho, baratubwira. Birya nababwiye ubushize. Icyo akora nyuma kuko abantu babajije ibibazo, nsanga harimo ibintu byo gukosorwa. Ibintu byo gukosorwa bishobora kuba ari uko babimbwiye nabi cyangwa nabyumvise nabi, birashoboka. Harimo nka 2 cyangwa 3 rwose bikwiye gukosorwa kuko biteye inkeke. Ariko nge ndabyumva kubera iki? Iyo umuntu ariko umusaza ariko kubwira ibyo yibuka, hari ibyo akubwira uko yabyumvise, hari udukabya nkurashyiramo, hari ibyo yibagiwe kubera kunanirwa, hari ibyo nawe yabwiwe wenda birimo n'udutiku n'udushyari, nta umenya abari kuvuga inkuru uko bazivuga. Ariko niyo makuru dufite yonyine. None se mwigeze mubona umuperezida w'igihugu utagira amateka koko? Yanditse ahantu ngo ufate urupapuro cyangwa agatabo usome uti Paul Kagame yavutse iki gihe, yavukiye aha, byagenze gutya, bamuvugeho ibyo agomba kuvuga, agire CV. Niba batabikora nuko bafite ibyo bashaka guhisha. Ngeje ubundi mu nkuru mbabwira uko yasamwe, byumvikanye ko yagombye kuba ari imfura mu rugo iwabo. Ariko hari abantu bahise bambaza, ariko nanjye nibutse ko afite n'abashiki be bakuru, uyu muntu ni imfura. Nasubiye kubaza ababimbwiye, nimugire ngo sinabibashije. Hari umuvandimwe nshima cyane wese telefone ati ko wavuze nkaho Perezida Paul Kagame ari imfura iwabo kandi ari umuhererezi, ibyo ngibyo urabisobanura ute? Ndavuga nti niko bimeze, tuzi ko nabyibagiwe koko, amakuru nuko bayambaye, ariko ndasubiraho abayambaje. Nagiyeyo rero barongera baransobanura, barambwira bati mu by'ukuri kuvuga ko nyina bamushingiye yaraje wa munya Ethiopia akiri umukobwa, ntago ari byo, ariko umusaza wabitubwiye ni nkabyo yatubwiye, yabivuze mu mvugo tubyumva dutyo. Atariko siko bimeze, atariko kidahinduka ni kimwe. Nuko uriya munya Ethiopia, bamucuruzo muri Ethiopia, yageze kwa Rudahigwa aho ngaho kwa Rutagambwa, umugore wa Rutagambwa akaba ari umwitaho. Nanjye ndi umudamu ufite abandi bana mu rugo, bamuhango yakira umushyitsi, baranseka cyane, barambwira ati bwami ibyo birashoboka cyane. Bagati bwami ibyo ni ibintu byabagaho. Kandi umenye ko umugore kubyara umwana mu bandi bana ibwami ntabwo byari biteye ikibazo. Wowe niba n'umupadiri utabyumva umenye ko aruko bimeze. Ntabwo rero byabuje Asteria birababaje kumuvuga yaritahukiye, ariko wenda ni nabyo byiza. Byakiriye uwo munya Ethiopia iwiwe ni wamwitayeho muri byumweru 3 byose. Bati imyaka, ariko imyaka mwambwiye ntabwo ari yo, imyaka ni ryari? Batariko ni muri 56 na 7 n'umunane. Urumva babandi bavuga ibya tradition orale, abayibuka kumubwira kuvuga itariki neza ngo hari rokombiye ngo hari ku itariki zingahe, ntabwo ariko bavuga. Ariko niyo myaka nyine 63 nibwo munya Ethiopia yabasuye. 63 mbyakira mbyo, ariko nta nikosa mbibonamo. Kubera ko icy'ingenzi ahubwo bagombye kudusobanurira batese koko iyo nkuru y'umunya Ethiopia w'umucuruzi waba warakiriwe kwa Rutagambwa akakirwa na Asteria yabayeho cyangwa ntiyabayeho. Naho iby'imyaka byo kubera ko ntaho byanditse twabyumvikanaho, twacisha make. Iyo nkuru rero yabayeho, niyo iyo nkuru ko bayivuga yabayeho. Ahubwo naje gutangara, naje kwibuka bari no kumbwira batariko na Paul Kagame yarabyivugiye ukuwe ku giti cye. Yigeze kwivugira ngira ngo ni mu 2000 ku itariki 30 z'ukwa gatanu mu 2018 yaganiriye n'umuntu w'inshuti ye ukora muri Jeune Afrique, bavuga ko yagiye gukoresha ibizami ADN. Mujye kwireba iyo nkuru, ajya gukoresha ibizami ADN ni bya byo kureba amaraso aho ukomoka, niba sariso, niba abana bawe ari abawe. Yagiye gukoresha ibizami ADN. Noneho baramubaza ati mwasanze mwikiza, abyivugira uko ashaka, nta uzi n'ibyo yavuze ukuri, ariko yavuze ko yasanze ari melange y'abantu. Nge nakeka ko yanavuze ko nibyo byo muri Ethiopia rwose. Arabibeshyaho gato, ariko yakoresha ibizami asanga ari melange y'abantu, ntago ari umunyarwanda gusa. Ngo yasanzemo ngo n'abandi ngo bo muri Aziya ngo n'abahehe ngo mu maraso ye. Yarabyivugiye ubwa. Yajya gukoresha ibizami bya ADN, yasanze se ari umunya Ethiopia. Nibyo
niba atari byo azaza tuvuguruze, kandi abaza amakuru nabo bazaze bayatubwire. Paul Kagame ntazatuvuguruza kuko yarahwereye birumvikana, ariko abe bazatuvuguruze cyangwa se abamuvugira bazatubwire ko iyo nkuru y'umunya-Ethiopia batayizi, kuko bari bayizi arakuru bari bayizi. Muzarebe n'abavandimwe bariko simbacinze ngo muzaje kubangamira abavandimwe be, muzarebe abana bavukana hari iki nicyo baba bahuriyeho nyine, ariko ibyo ntago kwabihagararaho. Ngewe amakuru nabahaye nayo, kandi nababwiye ko ntago ari ukuri kw'ivanjiri mbabwira ngo iyo ngo ni dogme cyangwa se ngo ni ukuri kudakuka ko muri Bibiliya kw'ivanjiri kwa Kiliziya. Ntago ari byo turimo, twibereye mu mateka ateye ingorane, amateka abantu bivugira gutyo kuko ntaho yanditswe, kandi ntiyanditswe kubera ko abantu badashaka kuyandika, nuko babujijwe kuyandika. Mwe twibayoborerwa n'abantu b'abayobozi bafite byinshi bahisha, bafite ubuzima bahisha, kubera ko ari abagizi ba nabi, kubera ko ari abahemu, kubera ko bafite ibintu badashaka ko tumenya, ari nabyo bihangamiye igihugu cyacu, kikaba abantu bibera mu buhemu nk'uko nabo babwiye, ubuhemu ku buhemu, bakavukira mu buhemu, bakabaho mu buhemu, bakazapfira mu buhemu. Ngibyo nicyo kibazo gikomeye. Icyo rero rwose abagize Kagame ntago ari imfuri wabo, ntabwo nyina yakiriye uriya munya-Ethiopia akiri umukobwa, yari yarashingiye kwa Rutagambwa, nibyo yarafite n'abandi bana, ariko ntibyamubujije kwakira uwo muntu. Niba mugira ngo ibyo kubyara abana mu bandi se ntimubizi ko bidukurikirana nyine, hari aho bitari se nyine, n'ibwami ntibihari nyine, na n'ubu ntibikivugwa. Kuki se bivugwa na n'ubu? Ibyo byo nta kibazo kirimo kidasanzwe, ko umuntu yakwakira umushyitsi. Ibwami byarakorwaga, ababizi babumva atari byo bazanyomoza, byarakorwaga ko bafata umuntu w'umudamu akakira umushyitsi w'umunyacyubahiro nk'uwo bashima, nk'uwo mukobwa n'ubundi wari aho naho twibeshyeye ko abasaza bari kuvuga umuntu w'umudamu, hari igihe bavuga ngo ni umukobwa kandi n'umugore mukuru. Bibaho uriya mukobwa uko akanaka, uwo mukobwa ngira ngo nibyo uwambwiye amakuru yumvise nabi. Umusaza nyine avuga ngo uwo mukobwa niwe wamwakiriye, ukagira ngo ni umukobwa kandi ari uko yari umusaza ari kuvuga umudamu mukuru ndetse uri mu rugo rwe. Ngibyo Asiteria rero yakiriye umunya-Ethiopia, biza kuvamo Paul Kagame. Abavandimwe bose nakwirwa mvuga ngo nzababaza ibyo bintu, se ntabyo nababaza rwose. Ushaka kubabaza azababaze, cyangwa se bazampamagare nanjye banyumuze banambwire ko ibyo bintu batabyumvise iwabo, nyamara byari bizwi, bari babizi, baza ku kabazo ko kabaye birazwi. Ubwo rero kuri icyo ngicyo nta kindi nakivugaho. Uwashaka kunyumuza rwose ni uburenganzira bwe ko yabivuga ku mugaragaro, bikagaragara, bigasobanuka. Ayo makuru nanjye sinjye wayanditse, sinjye wayahagazeho, sinabanye nabo, sinari impari, ariko amakuru agomba kuvugwa. Niba abandi barabitinye, ngewe ntabyo ntinya, nzabivuga. N'undi ufite ibindi ashaka kuvuga abandi akabiti, uzabimpenye nzabivuga. Bipfe kuba bivuga u Rwanda gusa, byamagana ubuhemu, byamagana ubugome no guhemuka, ngewe nzabivuga. Ikizaba nzaba umuti. Dore ibyo ndabibabwira umutarifana ngewe, nzabivuga bishaka bibivuga Kagame nande. Iryo ni kosa rya mbere rirakosotse, mumenye ko uko bimeze. Kagame yarapfuye, ariko amakuru tumuvugaho nayo ngayo. Nawe mwibuke ko yabyivugiye ku itariki ya 30 z'ukwa gatanu 2018 yavuze ko agiye gukoresha ADN, ko asanze ari melange y'abantu. Ntabwo melange, arabyivugira. Abanya-Ethiopia n'abashinwa ngo n'abaki, ngo n'abahutu n'abatutsi, umve kujijisha ngo n'abahutu n'abatutsi. Abahutu n'abatutsi niba bigira ADN simbizi, ariko yaratujijishije, ariko yakoze melange. Iyo arabyivugira ku mugaragaro, Kagame arabyivugiye rwose. Kagame rero yaripfiriye, Imana imuhira uko ridashira, ariko nyine amateka ye ntabwo yayatubwiye, arimo ikibazo gikomeye. Irindi kosa ryavutsemo muri biriya, havutsemo kwitiranya amazina, y'umubyeyi wa Kayumba Nyamwasa. Ntabwo umubyeyi wa Kayumba Nyamwasa ari uriya mutware wari umugaragu mukuru w'ibwami, naho byavukiye. Amazina y'umubyeyi wa Kayumba Nyamwasa ndayafite, barayambwiye, ariko ababivugaga ayo makuru barabyitiranyije, ariko ntacyo bihindura na busa ku nkuru y'ubuhemu Kagame yagiriye ba Kayumba Nyamwasa. Ariko Kayumba Nyamwasa n'umuryango we, kandi bafite nyamara ibyiza bamukoreye. Nta muntu hari ugomba kuba yararwanye kuri Kagame kurusha Kayumba Nyamwasa, ariko ibyo yamukoreye mwese murabizi. Sinshaka no kubyinjiramo, sinshaka no kubitindamo, ariko Kagame ni umuhemu. Yahemukiye abantu benshi bamufashije, yahemukiye abamugiriye neza barimo na Kayumba Nyamwasa. Ibyo rero nta kuba amazina ye barayibeshyeho ntacyo bihindura kuri iyo nkuru y'ubuhemu bwa Kagame rwose. Kandi nabyo ni ryakosa nyine by'uko abantu bavuga, bageraho bakibeshya, umusaza akavuga akitiranya amazina y'abantu, akitiranya amatariki. Ariko ibyo ni ikosa. Amateka yagombye kuba yanditse, ariko abo bategetsi bashyira batubuje kwandika amateka, batubuza kuvuga amateka nyayo. Niyo mpamvu rero ubu nyine twatangiye kuyandika, ariko tuzajya dukosora buke buke. Niba abasaza batubwiye tugasanga ari mu ikosa, turikosore nk'uko turi gukosora ibyo ngibyo, dukomeze dutere imbere. Ntabwo aya makuru nayavuze kubera ko nshaka umunyamatiku, kubera ko nshaka amatiku cyangwa nshaka kugira uwo mbeshyira. Niyo makuru mfite
ndayabashyira imbere, niyo mateka mfite ndayabashyira imbere, tuyakosorere hamwe, ikigomba gukosorwa gikosorwe, ukuri kurushaho kubakwa. Ubwo n'abandika amateka nyine iyo tuvuga ibi ngibi babona naho bahera nabo bakandika, nuzi ko batuje kubyandika. Umuntu ayobora igihugu imyaka 26, nta muntu uzi seveye, nta muntu uzi amateka ye koko. Bimenyekane ko no mu bihe bigiye kuza no mu Rwanda abategetsi b'abanyarwanda bagomba kuba abantu bavuga amateka yabo, tumenye tutuye n'uwo kwa kana kavukana yavutse aha naha, yakoze ibi nibi, niba yarafunzwe bivugwe se yafunguwe bite, amateka yawe asobanutse. Ntabwo amateka ari amatiko, ariko amateka ni ngombwa, agomba kumenyekana. Umuntu ugiye kujya imbere y'abandi kubayobora, ntabwo natinya kuvuga amateka yanjye, cyangwa ngo abandi batinye kuvuga amateka yanjye, ntibagomba kunyongereraho cyangwa ngo bampimbire, ariko bagomba kumenya amateka yanjye nabayeho nte, nagize hato mutazakomeza kuyoborwa n'inyamaswa mutazizi, muyoborwa n'ingegera mutazizi, muyoborwa n'abajura mutabizi, muyoborwa n'abicanyi kabombo kabuhariwe mutabizi. Ni ngombwa ko mumenya amateka y'abayobozi banyu. Icyo ni ingenzi cyane, icyo ntikivaho rwose n'igikuka. Ngayo nguko nuko bimeze. None rero banyarwandakazi, muri uyu mugoroba nagira ngo mbashimire ko iki kiganiro kigenze neza kandi mwakitabiriye. Ubutaha ndabaha rendezvous nyine kuwa mbere no kuwa kabiri, ndabaha rendezvous mubabarire kuwa mbere no kuwa kabiri, kuwa kane no kuwa gatanu, kuwa gatatu no kuwa gatandatu. Ubundi ni umunsi wo kujya gutara amakuru, no kuruhukaho gakeya. Hanyuma ngasaba abantu bakunze kumpamagara kuri telefone kuri ari amasaha y'ikiganiro ko rwose bambabarira. Uyu munsi ntibampamagaye guhera saa 12, guhera ku isaha ya saa 12 na mbere yaho gatoya kugera ku isaha ya saa 1:15 bakwirinda kumpamagara kugira ngo batajya baducamo mu kiganiro, kuko telefone nabo bari kwikoresha. Noneho ndumva ari ibyo. Ku cyumweru ho ni guhera saa 5:15 kugera saa 6 mba ni mu ijambo ry'Imana, naho ntihagire umpamagara. Ariko ikindi gihe ushaka kunyohereza ka message kwambura tudashaka ko tuvugana, uko nshoboye kose ndasubiza message munyandikiye, ndagerageza rwose. Ubonye ntamusubije ashobora kongera kunyandikira. Hari gihe mbona message nyinshi ariko ngerageza gusubiza kandi nzasubiza. Hari n'abantu banyandikiye by'umwihariko muri commentaire, ndazisoma zose kandi zikamfasha no kubaka ibiganiro bikurikiyeho. Nabo nzajya mbasubiza uko nshoboye. Hari n'igihe nzakora ibiganiro by'umwihariko byo gusubiza abambajije, rwose ndabishaka kuko mbona munyungura ibitekerezo cyane muri ibyo ngibyo mugenda mumbwira. Reka nsoze rero nongera kubabwira nti nyabo nabahagaritse umutima. Uwo Kagame yavugiye hari yavugiye Kagame yarapfuye, kadavere ari mwarira, anamwarira akufikara. Kagame yarapfuye. Mwecare mutuzi igikeneye uwo gusa ni impindura mitegekere. Impindura mitegekere kugira ngo ubutegetsi budakomeza kutuyoboresha umurambo, umuntu utabiho, utagaragara, utaboneka. Impindura mitegekere kugira ngo abanyarwanda bose, abahutu n'abatwa n'abatutsi mu gihugu cyabo bumve bisanzuye, bayoborwe n'abantu bihitiyemo, kandi abantu bubahiriza uburenganzira bwabo, abantu batabambura imitungo yabo, abantu batabacama ndetse batabahangayikisha ngo babuze kubaho bishimye. Iyo mpindura mitegekere niyo yitwa impindura mitegekere ya Kizito Mihigo, yo kugira ngo tureme u Rwanda rukundana, tuve mu Rwanda rw'urwikekwe, rwo kunekana, rwo kugirana amashyari, rwo guhemukirana, ngo nzazamuka mu ntera ruko ngambaniye mugenzi wanjye bamwice cyangwa bamwambura ibye. Urwo Rwanda rugomba kurangira. Urwo ni u Rwanda rwa Paul Kagame, rusa nawe niko ubuzima bwe bwabaye n'ubuzima bwo guhemuka gusa, guhera mu bwana kugera mu busaza, mu rupfu. Ubuzima bwo guhemuka gusa ni ubwa Paul Kagame. Mururekere Paul Kagame ahambanwe narwo. Urwo Rwanda rumeze gutyo. Twebwe twubaka u Rwanda rwemera Imana, u Rwanda rwubaha abakozi b'Imana, u Rwanda rwubaha abakene rukabafasha, u Rwanda rwubaha abaturage mu moko yacu anyuranye. Amoko yacu ni meza, amoko yacu tugomba kuyishimira. Amoko yacu ntabwo ari impamvu yo kutemagurana no kumarana. U Rwanda umuntu yicaramo akagira ishema ry'Urwanda. Abanyarwanda banza twiyemeraho gatoya, ariko uko kwiyemera kwagombye kujyana n'ibikorwa byiza. U Rwanda n'Imana yakunze ikarwohereza Bikira Mariya ngo rubonekeremo. U Rwanda Imana ishaka ko ruba intangarugero muri Afurika, mugani wa Kizito uko abiririmba. U Rwanda abandi bakwigiraho ko ari urwanyamahoro, ko ari urunyamahoro. Abakongomani bakatwigiraho ko turi abantu b'abanyamahoro, abarundi tunavuga rumwe bakatwishimira ko turi abanyamahoro, turi abantu b'abanyamatiku gusa bashaka guteza akaduruvayo mu bindi bihugu. U Rwanda rukaba u Rwanda ruzima. Birashoboka cyane. Warumpa ngo ndubayoborere imyaka ingahe maze murebe, kandi tuzabigeraho amaherezo. U Rwanda nyine, u Rwanda ruzima, u Rwanda rwiza, umuntu wese yishimira kubamo. Birashoboka. Abayobozi bapfa kuba atari abanyamatiku gusa n'abicaye, ibindi byose birashoboka. Abanyarwanda ni abantu beza. Abanyarwanda ntabwo ari abantu babi rwose. Abanyarwanda ni abantu beza, yego n'abanyabwoba nyine babakuye umutima, byararangiye. Kagame yaduhinduye
ibikisi sinabe n'ibihundu ngembe tutagira umutima mu gitereko yarabikoze ariko tuzakira nitubona umuti tuzakira umuti nta kindi dukeneye nta kindi n'abayobozi batadukura umutima gusa n'abategetsi bita ku baturage bita ku nyungu rusange badufasha kubana mu mahoro twagirana amakimbirane ntajya bura inkiko zikadukiranura n'inzego z'ubuyobozi zikadukiranura nta bindi se mugize ngo ari tugasenga Imana mu idini buri wese yifuza iyobokamana rikadufasha nyine kugira imyitwarire yo kubana neza nta yobokamana ribwira abantu ngo ni mu rwane ngo ni mu marane ni mu babajura urwo Rwanda ndarurota najya mu ndirimbo za Kizito nkumva we yaranarushushanyije nkumva yararuririmbye yaduhaye amagambo yo kuruvuga avuga nti umunsi ngo tuzabigeraho tu Imana turinde Kagame gusa n'abantu batekereza nkawe dora apfuye nta sasu rivuze nta umurashe nta ugize gute niyigendere neza iby'imitungo tuzabiganiraho n'umuryango we ariko umuryango we nongera kugira inama ngo bareke kwishyira mu bintu bizabagora biturize igihe cyabo kirarangiye niba byikuremo neza babahangajya numva ngo Janet ajya gusengera ikibeho abwira uwo mubyeyi amuhe umutima mwiza niba gifite ubushobozi adafungiranye adafunze arokora abana be narokora abana babakure muri biriya bintu muri zira ntambara abakure muri imitungo yabo iyo bafite uburenganzira ndumva ubutegetsi bukurikiyeho butagombye kubahangayikisha ngo bateze ibibazo niba babyitwayemo neza ntabwo bazapfa basabiriza ibyo ntibirimo ariko nibakomeza kwitwara uko bitwara ubu ngubu ntibagire icyo bakorera abanyarwanda ngo babakure muri aya magume twose tuzataha mu Rwanda n'imyenda bambaye hari igihe bazayibakuraho bakayigarura kuko niyo bibye nigeze kumva Kagame avuga ngo amafaranga bamuhembye kuva gitangira kuba president ngo aracyari kuri konti ntarayakora uwo muntu atungwa n'iki udatungwa n'amafaranga yahembwa atungwa n'iki atangwa nayo yasahuye abandi nicyo bishaka kuvuga atungwa n'ibyo yasahuye mu Rwanda n'ibyo yasahuye muri Kongo n'ibyo byose bizataha mu Rwanda byose bizataha dore ko Kongo ejo bundi zaba yatureze tutangiye no kwishyura ibyo yangije muri Kongo reka tribunal igeho tribunal international pour le Congo ni bande bazaregwa n'abanyarwanda bari aba ofisiye bakuru bose na Kagame arimo bazaregwa nituregwa u Rwanda ruzagomba kwishyura byanze bikunze tuzishyura zibivuye imitungo ya Kagame yandi yanditse ku mukwe we bajyanye muri Panama Papers yose igomba gutaha ikajya kwishyura ibyo bangije muri Kongo icyo ni cyambe ubundi kwishyura bira byose bya traffic pro bibye bari abaturage sinzi niba bafite ihagije yo kwishyura ibyo byose ariko Janet ntiwibeshye iyo mitungo yawe hari igihe yose yazataha nyamara ubyitwayemo neza ubu ngubu ukabyitwaramo neza nk'umuntu w'umubyeyi ushishoza hari igihe bizakugira akamaro ngaho rero abanyarwandakazi munyumva muri uyu mugoroba kudeze dusenge dusabira u Rwanda twifatanya n'abari ari gusenga ariko si ugusenga gusa n'urugendo rw'impinduramitegekere iyi mpinduramitegekere revolution ya Kizito Mihigo muyiharanire mwikomeza kugira ubwoba muratinya umurambo muratinya iki ko Kagame yapfuye Kagame niwe batinyira ubwoba yarapfuye arifariki dunia akufikara byararangiye muratinya iki nimuhagurukana ubwo butegetsi buto bubatera uruko rwaserera bukabasenyera amazu bukabanandura imyaka bukabahangayikisha abo ngabo bamutwara sibo abo ba mudugudu na mutekano abo ba gitifu bakagari na sedu abo ngabo ba gitifu b'umure mubahagurukane mubarebe mu maso ntibongere kubatera ubwoba mwisuganye abantu 8 ujye inama maze murebe ko ari wongera kubanyara hejuru reka ntibishoboka revolution kandi icyo ngicyo ntabwo Imana ibuza abaturage kwivumbura ngo bakore revolution ntabwo ibuza abaturage kwigomeka ngo baharanire uburenganzira bwabo Imana irabibashishikariza ahubwo gusa nkuko Kizito bitwigisha ibikorwa byo kwigomeka ku butegetsi bubi bigomba kujyana n'ibikorwa by'ubworoherane hagati yacu kugira ngo igihugu tuzubaka ejo kizaba u Rwanda dushobora kubanamo rero u Rwanda ducagagurana abaturage boroherane usaba imbabazi atangira zisabe uwitwara ku bandi atangira bitwareho u Rwanda dushaka rw'ejo ruzaba u Rwanda dushobora kubanamo atari u Rwanda rw'intambara atari u Rwanda rwo gusubiranamo ndabakunda cyane rero ndabashimiye mbifurije umugoroba mwiza tugiye kujya muri weekend iyi weekend rero izaze idufasha gukomeza kwicengeza muri ibyo bitekerezo bya revolution ariko n'ibindi biganiro biracyakomeza ku gatanu hagoma ikiganiro cy'urugendo rw'impinduramitegekere ntimugire ngo nabihagaritse tuzakomeza tuganire ariko si ukuganira gusa n'ibikorwa bitangire imyigaragambyo mu mahanga itangire imyigaragambyo kuko igomba gutangira itangire mu Rwanda impinduramitegekere itangirize kimwe ndayibona yegereje ubutaha nzabaganiriza uko amahanga agiye kugota u Rwanda uko ingabo z'amahanga zigiye kugota u Rwanda nuko mbona impunzi z'abanyarwanda zishatse zatangira gutahuka hakiri kare kuko zizatahuka ku masasu bari kuturasa birababaje ariko nzabibabwira nzabibasuzumira neza nzabikorera analize muzareba ukuntu mu minsi iri imbere bashobora gutangira kurasa ku mpunzi zacu nanone
bazishishikariza gutaha ko zigomba gutaha mu Rwanda. Ibyo tuzabiganiraho neza, mwitonde tugiye kwinjira mu bihe bikomeye. Ni nayo mpamvu ndi muri gahunda ya babandi biyemeje gusenga iminsi 30 basabira u Rwanda. Muramuke, ndabakunda cyane. Ikindi kiganiro ni ryari gusa ejo ra nimugoroba ku gatanu nimugoroba nzabaganiriza rwose, kandi mbaye mbabwiye ko tugomba kuganira tugahindura imitekerereze kugira ngo impinduramitegekere iri imbere izaze twarayishushanyije itadutunguye. Murakoze mwese, bampera umugisha, mbifurije kugira gusa akajinya keza nk'ako Kizito aririmba.